kubwira gani mukanya wanagiye kubanza ndeba bafite mapinyuka ibintu bimeze turi twinjire mu mikino yo guterura ibiremereye reka nakire abashyitsi bacu muri studio tujye kubana mpereye ku munyamabanga muri federation ikaze muri studio za Isibo TV urakoze cyane Faustin amazina muratangira mutwibwira je ndabazi ariko abakurikiye Isibo TV bakeneye kubamenya yani urakoze nitwa Just Bwanakweli nkaba ndi umunyamabanga wa federation ya Halterophilie et Force nishyira hamwe ry'abantu baterwa ibintu biremereye okay yeah subira muri ngo ni mu gifaransa ni Fédération Rwandaise d'Halterophilie et Force okay Halterophilie rwango ikintu cyose ubundi gisaba imbaraga gikorerwa muri gym cyose kiba kiri mwaho ngaho okay iyo ni federation kabisa hanyuma undi turi kumwe nawe rwose we noneho numukinnyi ibyo numunyamabanga wa federation aratubwira uko imyitegura imeze y'irushanwa ariko turi kumwe warazwe cyane rutambi rwose umeze neza cyane rutambi Shalameze flash na ikibazo. Welcome hano ku Isibo TV. Murakoze. Haga ni show ya mbere uhageze. Eh Shani arasanga ari muri rero. Eh okay. Utambo meze neza se? Shani sawa na ikibazo. Ah abantu basanzwe bakubona hanini nanje mukurikira ku mbuga nkoranyambaga kuri za YouTube n'ahande je wundi nabonye uterura umugabo muto ufite ubumuga bwa wenda utarabaye muremure rutambi usanzwe ukina imikino yo guterura ibiremere cyangwa ubikora nka content ubundi uri umukinnyi wakina iyi mikino ni ukuvuga gukora bino bintu bya imikino birameze nk'ari iyo mpano ni impano yawe kuko nakira tukirebana ni njyewe ku myaka yanjye 9 nazanaga amabido abiri amabido abiri ufite imyaka icyaha warutambura bese batubije ntabwo bishoboka impossible n'uzi bonaza kwesha abanyarwanda kuri televiziyo ku myaka 9 wateruraga amabida 2 nabwo sambu ni nka kurahantu bitaga muri emaze ah ubwo na hantu hasi hazamuka amabida 2 uri umwana none se uri umwana warufite akaboko kangana nka gute rutambi oya ndi umwana n'undi gera ngo nahora nyenge bya imaso zibibyibushye ako nabaga ndiye piki utsindagiye kabisa okay so hanyuma iyi mikino usanzwe ikina si rumwe mu hano ubundi njya mbona ubwira abateruru kabwiye uti we ntiwankanga kandi nibigabuka biterura mu buryo bugaragara uragira uti ahangaha abantu bakwitege muri aya marushanwa tugiye kwinjiramo yo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi ariko tureba n'imikino myiza y'abaterura ibiremereye ni ukuvuga ngo abandi ikintu icyo bagomba kwitega utamba kugira ngo nsindwe nava na imyuna wakwemera icyuma kikana gutura hasi cyangwa iki ariko insinzi ukayicyo ukave imyuna nanjye ngira inama abantu tuzahangana kuko tuzahangana ngo bakurikije ibiro by'abantu nanjye ubu ndimo ndanywa vinegre kugira ndebe ko nakubaza nshira mu bana Ndaje nidusoza ndagukoresha aga challenge gato ni rutambi rero muramuzi muramukurikira ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi hatandukanye nawe nuhari ariko reka mbanze mere ku munyamabanga Bwanakweli ni amarushanwa igitekerezo cyavuye hese agiye kuba ku nshuro ya mbere ni amarushanwa ateguye gute nyirizina twinjira muri rushanwa mutegura mu misiri imbere siri ryari details kuri iyi competition mutegura amarushanwa ntago ari inshuro ya mbere agiye kuba kuko ni inshuro ya kabiri bo ni iki ni igitekerezo n'undi cya ministeri ya sport yego ni kuvuga ngo ubundi federasiyo zose ziba zigomba gutegura amarushanwa yo kwibuka uko bigomba niko ni ubundi niko yakagombye kubitegeko ariko babitonda n'ubushobozi cyangwa se uko abantu mu icyo gihe bameze bashaka kutabikora ariko ubundi ni byiza ko bikorwa buri federasiyo yose natwe rero ni mu rwego twateguye competition yo kwibuka ngo ubundi ku mwaka guhe ubu ngubu ntago tuzongera buri mwaka tugomba kujya dutegura iri rushanwa yego kugira ngo byibuze kuko urebye abenshi baterura n'icyuma ni urubyiruko abo bantu baba bakwiye kumenya hari abantu benshi batazi amateka ya jenoside cyangwa bakayumva gutyo nubwo ariko batabiha uburemere bifite yego ya so icyo dukeneye natwe dushaka kugira uruhare byibuze mu kwigisha urubyiruko rw'abanyarwanda kumva icyo ari cyo kumva uburyo jenoside yateguwe
kuyirinda kurwanya ingengabitekerezo wowe wa social media ureba iby'abantu bakora yego niba turi mu gihe cyo ya niba turi mu gihe cyo kwibuka n'abasportifs ukabona umuntu aracyapostinga ya mafoto ari gukora sport ntago byemewe leta icyo yakoze yatwemereye ko dushobora gukora sport iri individuel nibyo so sport yawe wenyine ni nyikora na rutambi bishobora birashoboka ariko ntago twemere gupostinga ibyo bintu turi ni icyumweru cyahariwe kwibuka abajize genocide yo 1994 okay ibyo byose rero nubwo nicyo kintu kiri gudutereza imbaraga zo kubyibuza kuko twamaze abana bato ntago babyumva ya binyuze muri sport rwose ubwo butumwa bugatangirwamo ni igikorwa kiri ryari amatariki rero igikorwa kizatangira ku itariki ebyiri bo ubundi twatangiye dukora urugendo rwo kwibuka ku Gisozi ubu rero tugiye gukurikizaho amarushanwa azatangira ku itariki ebyiri tuzakorera hano ku Gisementi ni itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu ku Gisementi neza hehe Gisementi hari gym nshyashya ihari yitwa Kate Fitness Center yego umura muhanda w'amabuye ukigeramo hariya ntago ni witubona icyapa kabisa ni gym igarira ahantu hagaragara hariya ahantu tuzakorera ku cyumweru abo ku itariki 9 dukoreye muri fitness point inyarutarama nayo ni ndi gym nayo ihari nayo nziza nayo ifite ibikoresho afite twarije ama gym ashobora kuba byibuze yabasha kwakira abantu benshi afite ibyuma ya ubwo nayo matariki abiri ubundi twahuye na challenge twagomba gukorera ahantu hatatu yego ariko tuzagusanga bitari kutworohera kuko umujyi wa Kigali waraduhaye space aho bakorera Car Free Day ako tuzagusanga kubihuza na Car Free Day kandi ari amarushanwa yo kwibuka bitazatworohera ya duhitamo byibuze gufata ahantu habiri iyo final n'ubundi kazabira ahantu tuzasoreza ku itariki 9 ya Rutambi mukanya wavuga guti jeho gutsindwa nava n'imyuna ati jewe ndi tayari aha mu Rwanda nta muntu utinya uvuga uti azantsinda cyangwa se ndi uriyizeye hano mu Rwanda niwe muntu terura ibiremereye Rutambi umuntu nagatinye kireka wenda ni indamutse ni double inze sinitwe Rutambi ari undi Rutambi umuntu nagatinye okay uterura ibiro bingahe Rutambi nanjye kugeza na nisa ntabwo nari namenye ibiro nerura kuko icyuma nabonye terura niwe waburi Goliyati tukubona kubonye ko cyavuye ahantu kiva nanjye ubwo nyine ubwo cyashoboka cyose nanjye icyuma kigomba kuhava wagiterura ibiro 150 wabiterura Rutambi yego kumana yanjye ahantu tuvuye mubaze nibyo nishyuhirizaho 150 150 ngo n'umufuka bwo ngaye bw'umuceri oya reka nkubwire nje mfite 87 mutanga azajya afite 60 gutyo n'ibindi 70 mukanya ndagira ngo duterure turi babiri abura ari kindi kintu mbura mutaje inyenye njye kwanza ngwe zisobanura ugusomeye ko muratenga ima disk ara dukoresha muri gym ntabwo duteganye ari kuravuga nyine ndimo ndavuga eh nuvuga ngo disk niriya iriya nkoni dukoresha ugiterura kimeze nk'iriya nkoni oya nyine umufuka w'ibirayi w'ibiro 200 ntabwo wawuterura oya umufuka w'ibirayi uwuciyemo na ubyimba oya bawuteretse hasi bakakubwira ati giterure urakimeze yambeshye ngo arabaterura imodoka si njyewe se zikuruza amenyo ubwo rero abadukurikiye muzagereyo ibi murabihishiwe ewana ariko umunyamabanga yamwe ngo harazabara abaterura bateye ubwoba oya ababa bahari bose ubundi buriya nyangire ubundi inama umuntu duhangana njyewe si ubundi si no kubeshya ko ndubeshya ntabwo nabeshya kuri televiziyo nabeshya kuri YouTube yego ubundi mba mbona njyewe urwego ngeze atora urwo guhangana n'abantu nurwo kurindira imvura ikagwa nkahangana n'inkuba urwego rw'abantu urwo ntana rurenze Rutambi walayi so hanyuma rero just ubwo birumvikana ni imikino ariko unamubaze mu kigande ntukizi harya nabwire Faustin umuntu afata umugozi agahambira imodoka yatsa ukayifata neza bagusikaho imigozi n'igende oya ibyo gutaho kuzirika imigozi Rutambi ntabyo abashije mutanga sa kandi imigozi sigende ibyo tubona birenze ubuso nkubwiye nkangaha nabikubwiye oya wenda urugero rwa hafi
wewe bakuzirika imigozi bakurambika asore ko atakuzamuza amenyo ndi imigozi eh uri imigozi ngoza ufata umugoza gutwe eh ko atakuzamuza amenyo cyangwa se nimba mfuta kajere kandi kamazure urebe ko jere kandi kamazure kandi hambi jere kandi yuzuye yuzuye urebe ko ariko zikonye mbibona YouTube nagira ngo ni montage muratubeshya ntago yoya oya oya bira editing oya wayishaje tuka just arabikora ashobora kumunyamabanga abantu bakeneye kumva kuri ubundi hari ikintu njewe kambivuje mu buryo buri pro ubundi hariho kategori y'abantu bitwa ba strongman umuntu dufite umutipe witwa Jimmy ndo utambiwe nuko ndataratangira guseruka mu buryo buri international ariko nabyo urumva urwego ariho nibyo yakagombye gutangira uwo mutipe we afite n'imidari kabisa ku rwego ruri international imodoka zo inikamyo ikamyo rayikurura mu akantu rutamba bari gutambikamo akakantu ko gukuruza amenyo uko nabo rurese rurese nimba oya oya wenda nuko bwije nako tumanutse hano ipfu umupolisi akavuga uti ngiye guhagarika imodokari yego imodokari wenda igiye ngo ngiye kuyandikira utambike tute tikubuti kamba ayivane muri lompwe ayijyane mu parking yahandi cyase dushaka imodokari yapfuye Nivale muhanda kakazi gakorwa na breakdown nyundi usubwo nyungu bila mutsiriba ngombwa yuko ku isi hose muri rubura na maisansa kabura rutambi yazari breakdown nago mubeshi oya rutambura tubisha oya imodoka bayiteruka kuranuka cyangwa suka yifasha kuba yagera ku cicaro cya police aho bayijanye biba bishoboka nuko nawe wahagarara nka ngufata gutya gutya nkuko nuko umuntu afata umwana amaze kumukarabya mukuye muri ebase eh oya nakaboko kamwe waneru nakaboko kamwe eh ubusubwo ikereka kirekubashe ku ubaye uri nka dumbbell uri nka petit poids bona forme ya petit poids bagushizeho umugozi umuntu ntago aterurika oya we nabyo umugozi gandi bakwa nibashaka gare bino bakwambika kuburyo nibona uko ngufata eh yagufashe Eh uterurukire hejuru. Rutam. Nanjye nzaba mari kabisa ubwo nzaza kwirebera imikino yanyu. Kugira ngo wumve ikigero cya Rutambi. Aha. Ndamutse ndambaye kano kaboko. Wewe nula mukorana. Gutya kameze. Nababwira ngo ni mukagorore. Wenda kukagorora ari nk'igihe rumwe ari mufunze. Nari mufunze nyine muri mwe muri epirizo. Bakavuga uti ni mukagorora amerita muta. Sha waumeze nko mu rukateye burundu. Kuko nago akagorora oya ako kaboko kawe reka no kugira ngo nemere ubwo yese numva ikindi ako kaboko kawe nkaga rero nkuhagaze ku giti mfate gutya ntabwo kagwa hasi nuse kaje boyicopa ngwino umfashe kuri kamera reka nzano kuri kamera ubwo ndunama meze nk'uwinaganika ku giti ntabwo kari bwiture hasi nuse ukaje ibiro byanje 80 ibiro byanje wabizirika hanga ibyo ubuze ikindi cyane abaho nuko muri ese mutagira restore wagahagaze undi kumucyaye reka mfashe mfasha kuri kamera ngaha yiwe ntihagarareho hagarare ku kaboko kawe kagire gutya gafata uko fata ishari ya cyangwa urakoresha kindyo wanjye nkoresha kamoso aka ngaka gutya uri kubona kaboko ndajyaho ntabwo uyafata gutya udafashe ku rutugu ahangaha ntabwo kari bugwe hasi twagiye amahe ibiro 80 ubishyira ahangaha ni rutambi rero so hanyuma munyamabanga bwo abanyarwanda barasabwa iki rero amasaha ubibutse amasaha ese muzahatana muzihe kategori hazahatana abantu muzihe categories ese nimwe no guterura gute no guterura ibyuma urana ko hari uburyo bwinshi bwo guterura uburyo burahari ubundi hari kategori zijyanye n'ibiro abantu weight y'umuntu nk'urabona wowe cyangwa njyewe na Rutambi ntago twaterura muri kategori zimwe nubwo ngo hariho kategori z'ibiro abwenda tuvuge abantu bari muri mu biro 70 kuba nko kuri 70 kugeza nko kuri 77 ugasanga abo bantu bari muri kategori imwe yego bo tugafata nabandi bantu bari muri nko muri 78 kugeza nko muri 85 nabo bakajya mu yindi kategori
tukagira wenda nkabo muri 90 kugeza nko kuri 98 abandi wenda ugasanga ni ijana ijana plus ngo ijana rirenga abo bakana bo bakajya mu indi category abo bantu rero baterwa n'ibyo byiciro noneho hakabaho ama discipline nukuvuga nkubu hari ama discipline twagiye tuburamo abantu ubwo tugafata make yashoboka nkubu tuzakora iyo bita bench press ni kwa kunda abantu baterwa kugatuza bisanzwe yego ya ayo ya ama category yose akore bo dukore icyo bita deadlift deadlift nayo ayakatza ama category zose zose zikore nazo zikore bo dukore iyo bita clean and jerk ni snatch and clean and jerk ni ni ubundi ni discipline ikorwa no muri muri Jeux Olympiques yego ni nayo papa subundi ya federation twadukeni ba abantu byibuze bazaserukira no Rwanda mu mikino mpuzamahanga ubu rero twadugifite abantu bake usanga nabantu barimo biyandikisha kuyo kuyo discipline ari bake ariko twadukene nyine kumotiva abantu turi kureba n'ubwo dushobora kuzamotiva abantu byibuze bakajya banayitoza ariko ubundi uko competition yari iteye yari open kuri nakubakobwa ndetse n'abagabo ariko bakobwa twabanye bakiye nambo ubu ntago turamenya neza se ubo turacyabeme abandi twahagaritse kwandika ariko abakobwa bo babibonetse n'ubundi sti twabandika kugira ngo byuze turiye ko twamotiva nabo bakamurezo ya mu cyane rwose kuko birakenewe hanyuma rutambi n'ubuye butumwa rero ugenera abantu bazaza gukurikira iyi mikino niki ubizeza ndetse n'abandi musanzwe muhurira muri iyi sector muri iyi sports yo guterura ibiremereye niki usezeranya abadukurikiye ikintu nabwira abantu umuntu wabura hariya yabacitswe leba nko kugira ngo bakubwire leba wenda nka Champions League yego kuri final hazahura Real Madrid na Dortmund leba none bakakubwira ngo ngwino ku kibuga aha uhaze uhazira ubuntu iyo match ilebera ubuntu aho ni nko kuguhijuru ni ijuru eh uno gare bwa rugomba match ya rutambi ukareba bya bino nuka byirebera visa bikabireba eh live unasabwa itike gusa na maguru no kuhagera okay nelo ngamanishikariza kuri icyo umwe none cyekane no musi wo kuruka ku bantu bose abari no musi na leta ibara hari sport ura mwanya rero ubashe kuba wa ufata ukahagera iyo abari inkunga ikomeye ndetse natwe tunashimira baba Justin babashe kuba bahereza bakabereza gaciro kuri umuntu yaraterwaga nyine akavuga ngo ubunda abantu benshi bajyaga bakunda kuvuga ngo bagatuza ngo umuntu ukazira ngo abari imbura mukuru ngakazi kademi ariko uyu munsi gatunga umuntu yego ko mana yanjye nuza gatuza hamwe gute ko katazama Range Rover cyane kabisa nibyo just twaduva twabashimira hanyuma tugasaba abanyarwanda bakurikiye Sibo TV ko bazitabira ni bibutse bibutse amasaha itariki hanyuma ugura natubwira gato cyane kuri finals ko ndumva zihari tugana ku musozo kugira ngo tubarekure dukomeze n'izindi gahunda urakoze reka mere ku masaha amasaha bitewe n'uko hazaba hariho kafide tuzatangira saa yine yego kuvuga ngo abakinnyi basabwa kuza kare ku buryo saa yine baba bari hafi aho ngaho baza wenda banagenda n'amaguru n'ubundi n'umutwa siporo nta kintu biba bitwaye ikaza ari nka wenda bagatangira nka warm up bigenda n'amaguru ku buryo bagera hariya ku gihe ku tariki ebyiri tuzakora mu gisimenti kuri Keti Fitness Center mwese turasaba ko mwese mwaba muhari kabisa ku iyo saha kugira ngo byibuze tubone n'abo duha ubutumwa ko dukeneye gutanga ubutumwa igihugu gisaba ku itariki rero 9 tuzakora imikino ya nyuma ari nayo final ni ukuvuga ngo ba bantu bazahatana ku itariki ebyiri n'ubundi ku itariki 9 bagomba kuba bahari nabo competition bagakompeta tukavanamo abantu bahize abandi dufite ibihembo dufite imidari dufite ibikombe ku bantu bazaba babaye aba mbere muri buri discipline dufite ndetse na motivation tugomba guha abakinnyi n'ubundi bagiye baba mbere hari uburyo tuzagenda tubishyurira amajimu ya ubwo ni ubwo butumwa buhari kabisa ariko abantu bazaduhe support kandi turabashimira cyane nk'abo banyamakuru mukundi mikino kandi muzakomeze mudushyigikire okay rutambi abana good luck ariko nutsindwa rwose nzaguseka amahirwe masa uzatsinda ariko nutsindwa natwe tuzazana kamera uravuze ngo ukeneye guhangana n'inkuba ngo n'imvura ejo ni haza umugabo akaguterurana ibiro 300 kamera ziraba zihari niko ubundi mu bintu byonyine twahangana usibye amazi n'umuriro nibyo bintu byonyine bitagira casualty nange rutambi
Eh nanje nakajoreti nushobora kuvunwa n'icyuma oya amazi n'umuriro iyo murwanye nakajoreti bigukura mu mwuka murangi guhangana na rutambi ndagati ibyo bintu n'urupfu nati aha rutamba amahirwe masa eh murakoze ah nabana azitabire just mwakoze namwe kwitabira utumire bwa akoze cyane okay nibyo ngibyo rero bakoze kabisa reka tubaherekeze.